incamake z'umukristo wasubiye inyuma episode 7 n'8. Mu kanya nyuma y'izi ncamake tugiye kubagezaho episode ya 7 yuzuye neza. Nimucikwe, murahishiwe, ntimujye kure. None se kumva nari mwiza cyane. Urabona nari mpumbuye gusenga ariko mbona amona bitarimo neza. Ariko mayobe, kubera iki buri gihe iyo nsenga amayereko yawe ntayabona? Minyururu, yego nyakubahwa. Uzi icyo bisobanura? Nyakubahwa, ingabo idacika intege kubera abantu bose kuzimu nizo mbaraga twahawe nyakubahwa. Tunga ijuru ry'umwete. Nta yindi nzira yo gucamo usibye guca kuri uriya mugore mama manje. Biragaragara ko imbaraga ze zamushiranye. Si ibyo izo asigaranye zigaragara ko ari umuyobozi wacu ari sefu wacu na izindi zo zamushiranye. Banasifiwe, ijambo ry'Imana yatubwiye ngo ducunguze uburyo iki umwete. Haleluya. Birakwiriye ko buri muntu wese muri iki gihe acunguza uburyo umwete. Haleluya. Intambara ni nyinshi, ibibazo ni byinshi, ariko Uwiteka Imana aratubwiye ngo ducunguze uburyo umwete, kuko intambara turwana ntabwo ari iy'uyu mubiri. Nubwo none se ko watinze akazi kenshi tuba dufite, urabizi ko ari abantu benshi tugomba gukura mu nzira z'agakiza. Murahishiwe na episode ya 8, maze muzakurikirane neza uburyo uyu mukristo yasubiye inyuma. Nibyo bice tugiye kubagezaho guhera ku episode ya 8. Gukomeza tuzabereka uburyo yasubiye inyuma n'inzira byanyuzemo.